Yes, reka tongere tubasuze kandi tubifuruze umugoro mwiza amerere hose mu bice bigiye bitandukanye tugarutse makuru update cyangwa se makuru akomeye cyane nta makuru yo tugiye kuba twibana n'ubundi akubikomeje kugenda bibera hari mu butaka bwa Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo abaturage rero benshi bakomeje kugenda batabaza umutwa M23 nguze ukora ubutabazi akubwicaye bukomeje kugenda bubera hari mu bice byo muri za bihambwe ni ibintu bikomeye cyane rero abawaza rero nyuma yo gutsindwa cyangwa se nyuma yo gukubitwa n'umutwe wa M23 bagiye birara mu baturage hari muri za bihambwe rwose bagenda babakorera icyo bita iyicarubozo bake rero bakomeje kugenda n'undi ba reportinga cyangwa se bavuga ko umutwe wa 23 wifuza ko waza kubatabara byose tugiye kuba tubirebera hamwe ariko muri studio za Radio Television nago ndinjye nyine ndira mugenzi wanje bwana Corvis wiriwe neza wiriwe neza bwana razo ko duherukana mu kanya gatoya twasohotse muri studio uhita ugenda ese iyo wari wagiye na mahoro ano nagiye gusenga rwose kwiyambaza imana ni bya mbere cyane rero nuko nguko ibintu babimeze mw'abantu mwe na mahoro ariko hari muri Kongo amahoro akomeje kugenda biyanga cyangwa saba makeya ibintu bikomeje kugenda bigorana cyangwa bidogera mu gihugu cya Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo ngiye kuba ikintu cyitwa ese burasi bitangaza mw'abantu ibintu birasanzwe na mayobera akuko ibintu biri kubera hari ahakurya ngiye byanyumije ikijyanye n'abaraba generali bamaze kurambarara cyangwa se basanze barambaraye muri Minova uburozi bwageze mu basirikare uburozi butangiye kugera mu basirikare bari kubona ibiri kubera muri Kongo bikaze cyane batangiye kurogana hagati yabo kandi ndaza kukubwira ko wa mugabo we hagaragaye amambirazi menshi cyane ndetse n'amato akomeye arimo aratunda imirambo cyangwa se imigogo y'abasirikare b'abarundi bapfuye ku munsi wejo ndetse n'abawazarendo bose muri rusange barabaguye ku rugamba FDL ndetse n'aba FARDC bose rero urumva ko n'ambirasi na bunyezi gera muri eshatu ziri kubatunda ziberekeza mu bitaro biri hari azagoma ndetse no ku bitaro biri hari hafi ya bihambwe urumva rero ko ibintu bitoroshye abe na gato ibintu byamaze kudogera cyangwa se byamaze gukomera nivuga ngo byakomeye bijye mu ibintu byakomeye kandi nkubwire ko umuyobozi warusha cyangwa se ihagaye icyicaro cyo muri Kongo tayari yamaze gutorokera muri M23 yabonye bitari buze kuvamo ahita yisangira M23 uwo Mayanga we yahungiye mu Burundi uyu guyu n'undi muyobozi warusha navuga ko nimba ari nk'ishyaka cyari ikigo agishinzwe gutegura ibijyanye n'imyigaragambyo n'ibindi mu buryo bwemewe yamaze tayari ubu ngubu kuba yahungiye mu maboko ya M23 Mayanga nawe nyuma yo gutsindwa muri rwinde ejo bundi yari yiyemeye cyane n'igikabyo cyinshi yarebye aho mugenzi we Ciku aherereye aravuga ati nange tayari yazize kano gace murabyibuka ko bazize kare hagace yahise avuga ati nange rero baramunyokera karagace karwinde karwinde nyuma yo gutsindwa nawe yahise yerekeza tayari y'ubuhungiro mu gihugu cy'u Burundi ikindi nuko General Mayanga nawe yaje kuba ahunga igihugu cye ariko si ibintu none biri kwa muri Kongo ibintu bikiza abantu nagatogose niki nange byancanze nakamaramaza mu Burundi nibo bakunda kubivuga gutyo izi nkuru rero ziri kwisukiranya mu mutwe cyangwa mu matwi y'uwo bita Felix Antoine Tshisekedi umutwe ngo ugakomeza guhinda mu muriro cyangwa uruhara rugatumamo iwe umwotsi kugeza kuri nkuru rero urumva ko ibintu byakomeye cyane amakuru tubazanye ni menshi cyane rwose nimvuga ngo ni menshi cyane uwitwa Captain Janet nawe yaje kugira gutya aravuga ati imirwano sindi upfe kwisubiraho mu buryo bworoshye cyangwa se nawe yamaze kwihisha ngubu ngubu kuva ejo bundi yatsindwa ntabwo turongera kumubona nejo yarari ku rugamba ntabwo ariko akiri kuvuga cyane ashobora kuba nawe yitsimbye kuko urabizi yaratsinzwe kandi n'abandi bakatiwe urwo gupfa bazize ko batsinzwe ubwo rero nawe ashobora kuba yacitse cyangwa ari kwihishaje icyumweru kimwe amaze yara muri mu burasirazuba bwa Kongo ahise avuga ati ngewe ngiye kwisa ngiye ndahunze rwose ubwo kugeza kuri ntabwo ari kugaragara neza ngo ntabwo bazi aho yamaze guhungira ndaza kwa mugabo we ngo n'ubundi bikomeje kugenda birushaho kugora umutwe wa cyangwa se Blackwater ndetse kandi mu kanya gashize ubwo wari wagiye gusenga hariya muri kwijwi mu gace kuri kwikijwi nyine ijwi Ireland cyangwa se ikirwa cyijwi cyegeranye no ku nkombo naho tayari urugamba rwaje kuba ruhana inkoyoyo ariko urabizi ko mu kanya twabaje abantu banyita izina bakwite ariwo nabonye kwita ngukira yanyitse bazo ngo bazoka suri uri cyakinyobwa se cyakinyobwa ariko ntambunda nawe turareka tumushimire ariko se bura ntambunda bajya nta rubunda uzirufite uruboro rumeze nk'umukanana cyangwa se uramutwayo
Reka bita ngo ruturika nka bazoka. Ya ndoga bantu bajya bavuga. Reka turebe abandi baraza kukubwira wabisabye. Bari buze kunyita ikiburi ara. Reka turebe tayari ubunamaze guhitiramo roketi ibaze kumbwira nimba ari ryiza ndikomeze cyangwa bampindurira. Ngo bakwita roketi. Cyangwa se newsbreaker. Newsbreaker. Konumva ufite igikabyo cyinshi nawe. Ubu buroro nta gahunda yo kubaha gahenge. Nta gahunda. Ubu natwe rero tumanutse ku kibuga cy'imirwano tujye kubireba aho byabire cyangwa se aho ibintu bikomeje kugenda bibera n'ubundi tujye kuba twita ku bintu byinshi bigiye bitandukanye. Adore ko umutwe wa M23 ukomeje kugenda utuma benshi bava mu byabo cyangwa se utumye benshi ubwo nivuga ngo bava mu byabo n'ugira ngo n'abaturage. Oya n'abasirikare tayari bibaze kwiyambura inshingano zo kubura generali ugahunga. Ngo generali Mayanga ngo yahungiye mu gihugu cy'Uburundi we yavuze ngo aho kugira ngo ngiye bajye kumbamba ndemera nicwe n'inzara iri mu gihugu cy'Uburundi. None ubu ngubu nindi uribuze kuburwana urugamba. Aha byakomeye ko nabandi bari basigaye bishwe n'Uburundi. Mu byukuri muri Kongo turi kwibaza ubundi bayamanitse amaboko ko byananiranye ko byagoranye ibyo kumanika amaboko witwa Chisekedi ari mu kiga ari mu biganiro ngo bitanga amahoro ariko nanone arimo aramanura aba blackota yabahereje amafaranga menshi cyane ko bari kurira ngo intwaro bizaniye ngo baje bazi ko Kongo ifite igikoresho cyinshi ihageze isanga M23 cyose yarakigaruriye ibatiza ku byabo none navyo babifashe ubu ngubu na blackota irimo irarivuga ko ibikoresho nayo byabaye bike. Murumva ko muri Kongo rero ntawo gutabara uhari. Ubundi kugeza kuri ngubu umutwa M23 igikoresho Fardc fite naba M23 baragifite. Ngambwira ati ese iyi Fardc naba bambari bayo baraze ko bakurikira. Icyo bakirwanisha kidasanzwe nacyo baragifite. Ubundi kintu wavuga ko Fardc yakoresha M23 wenda itapfa gukoresha ni indege kandi nazo bazifata indege se hari arwindi tuvuga ko yahafashe ikabura wafata ikibuga cy'indege ukabura indege kandi haranubura ariko wibuke ko umutwe ubutemerewe umutwe witwaje intwaro ubundi bavuga ko ubutemerewe gukoresha ikintu cyitwa indege niyo mpamvu rero ushobora kuvuga ati Fardc wenda nicyo yakoresha kugira ngo ikange umutwe w'amakuru ariko nabyo nibishoboka impamvu bidashoboka rero kamaze nikubwire neza Corvis tujyane hano impamvu bidashoboka umutwa wa 23 wibuke ko ufite system n'ubundi yo kurinda ikirere cyawo urabyibuka hari igihe bigeze kurasa hari mu bice bya mushatsi ndetse icyo gihe banashaka no kurasa mu birindiro bya bunagana ariko icyo gihe bararasaga ibisasu bigapfubyo hariya habaho icyo bita anti-missile cyangwa se ni bisasu bimira ibindi noneho iyo ukirekuye n'u Rwanda ejo bundi ruherutse kubimurika rwaguze muri za Polonye ibi bisasu rero ntago ushobora gutera ikirere icyo umuntu abifite atabishatse cyangwa afite iyo air system niyo mpamvu rero M23 ifite controle yose cyangwa se urugambi rufite mu biganza byayo abantu babizi neza narabiberetse rwose narabiberetse neza mbere kukuntu ibyo bisasu bikora hari video nashyizeho ikiganiro kimaze iminsi nimba atari ukwezi n'igice n'amezi abiri naje kuba mbishyiraho abantu icyo gihe bari barabinsabye cyane mbazaniye uburyo bikoramo ubishaka rwose ndaza kumuhereza link n'ubundi nawe aze kuba yirebera ukuntu ibintu byifashe ariko kwinjira muri groupe tubibutsa ko n'ubundi ari ibintu byoroshye cyane kandi ushaka kwamamaza n'ubundi uribuze kuba utwandikira kuri nimero wana twandikiraho kuri WhatsApp ni 0787349199 aho ngaho n'ubundi ushaka kwamamaza watubwira ubundi tukagufasha rwose ibikorwa byawe tukabimenyekanisha mu bintu byinshi bya bitandukanye dore ko n'ubundi ushobora gukuramo abantu benshi bagiye batandukanye bagana ibintu byawe cyangwa se niba ari ubucuruzi twakwamamariza rwose ibintu bikagera kure cyane reka dukora gakorwa gato gasa n'ubutabazi abantu bari bujye muri groupe mwabonye ko hari abana baburiye muri Uganda nyuma y'intambara bahunze bisanga muri Uganda barimo bararangisha rero turaza kubi wenda kubinonosora mu yandi makuru kubera ko ubu ngubu umwanya dufite ni mutoya ariko abari muri groupe baze kugenda bashiyaringa no mu yandi magroupe barimo barebe ko hari umuntu waza kumenya abano bana tunasuhuzo bita Master Koko nawe mashwati n'umwe mu bantu rwose b'inshuti zacu z'akadasoka uranda turamusuje kandi tumwifurize kugira ibihe byiza twika no gusuhuza aba diaspora bacu barimo ba David Shaka harimo n'abenshi bagiye batandukanye nabonye ari muri Leta Zunze za Amerika iyo benshi batandukanye muri Canada bose tubasuhuza rwose kandi tubifuriza kugira ibihe byiza rero Corvis wenda tutihirize mu byinshi tudatinze muri byinshi reka tuhite tumanuka ahangaha turebere hamwe byinshi bigiye bitandukanye ese uyu mujenerali Mayanga yaje kuba ahunga imirwano bigendanye n'iki cyangwa se byatewe n'iki byatangiye rero ku munsi w'ejo bundi ubundi byatangiye irwindi akimara gukubita irwindi nawe yari arimo buriya uraje nari Mayanga abonye ariko
icyo gihe bya bitarakara ahubwo ahantu cyaje kwabikarira nuko yabonye bagenzi babamanukanye bagenzi be babutayari tuvugana bari inyuma y'inkutenye cyangwa inyuma ya grillage bategereje ubwo gupfa n'ibyaha nibibahama ariko igihano cy'urupfu cyo cyamazwe kwemezwa muri Kongo kuwo kizajya bihama azajya gikatirwa noneho by'umwihariko bajya gufata Rwindi nawe yarari mu bari muri bari abasirikare ariko nawe urumva ko impamvu yakwepye byaturutse aho ngaho kuva mbere kubera yarari kumwe nabo aravuga ati bataza kumvugamo kubera bari guhatwa ibibazo nange bagahita abantumizaho aravuga ati rero ngewe mbaye inkwema akarenge kanje reka ngo nyiragatwe gatonga karinda uruguma ubutayari yahiserekeza mu gihugu cy'inzara Burundi yavuze ngaho kugira nzicwe bamanitse cyabambambye reka nigire mu Burundi nzemera mpangane n'inzara yawe ariko se ibintu biri kuri muri Kongo byo biteye bite se amaku ibi bintu mwebwe abantu ase abantu mutubwire muri comment ibi bintu muri kona ninde umuntu sho ninde umuntu uzagara amahoro hano muri Kongo uretse umutwa naho soma ibyavuye muri ya nama cyo ibyavugiye muri ya nama noneho ngo ibihugu Kongo nabandi babajije ikibazo barabaza ati ko uyu muryango wa Afrika y'ibihugu bya majepfo twemeranyeje ko umwe mu butewe tuzajya dutabarana kubera iki haje Tanzania Malawi ndetse na South Africa abandi mwagiye hehe bahasi ibibazo rero abagize uyu muryango baracyarimo kubyigaho hari muri Zambia wenda bashobora kubona ubutabazi ntago mbizi ariko n'ubugenda buza nabwo tubona ntacyo bukora ubundi ibyo ngibyo ntago ari kubyo bakabaye bakaganiye ku bintu byo kuvuga ati inambara yahagaragara gute tudakoresheje amahoro aragaruka gute mu burasaza bwa Kongo tudakoresheje uburyo bw'inambara ibyo nibyo nibyo Kongo idashaka kumva kuko Rwanda nibyo bivugirwayo nonese Rwanda nibyo bivugirwayo buri munsi rusaka bagiye gukora y'icyara muri Zambia sibyo ngibyo bagiye kuganira bagiye gushinja ibihugu bine byasigaye bigize noze Sadec kubera iki mwadutereranye naga ibyo bihugu ubundi bagiye gushinza ubundi ingingo nyamukuru yabajyanye no kuganira ku bibazo biri birimo mu burasaza bwa Kongo ese ngo biraza guhagarara bite none rero ibintu turi kubona ko bavuze bo bagiye aho kugira ngo babaze cyangwa bagishe inama bo tayari bafitiye umujinya wabira bihugu byanze kuza kubafasha mu kurugamba urabona ko n'ubundi kijyanye n'ibiganiro Kongo itagishaka nakishaka rwose byaragaragaye uwitwa Chisekedi arimo aragenda agakora ku bantu bose akabwira ati mumanuke rwose mumanuke tuze dukubite umuntu none umbwire ngo uyu Chisekedi udashaka guhagarika intambara mu buryo bw'ibiganiro akaba atabashije intambara ubwo amahoro muri Kongo azagarura gute hano muri Kongo wa mugabo hano muri Kongo hakomeje kugenda haba ibintu rwose utamenye nimba atayari ubwabo bakomeje gukoranamo mufite umwanzi muhanganye nawe makabaye mushyira hamwe mukamurwanya wenda anga bashyize hamwe ntacyo batageraho none bubwabo bari kwicana ibyo bakora byose ni hahandi ntago imana yabana nabo rega mwibuke ko icisekedi ibi nari gukora ana maraso y'abantu ariko azamubazwa kandi ntago ziko ubundi nta maraso yo maraso kimwe muntu amenekera ubusa bajyaga cyose nagukurikirana rega Kongo bajyaga bavuga nabo uwo bita Mobutu ariko ndi kubona uyu Chisekedi noneho we ari gukora mabi amarorerwa atarigeza akorwa n'undi muyobozi wese wo muri Kongo mubabayeho ubu rero aba ba generali bamaze guhunga generali Mayanga nibyo twa turimo tubabwira byatangire irwindi batsindwa bari abagenzi be nawe yari yamanutse ubundi we nawe yari ari muri bira bice bya Rwindi ariko we nago yarinjemo neza niyo mpamvu wabonye atarajyanwe guhatwa ibibazo ariko nawe yarebye ukuntu bagenzi aba bajyanye nibanditse babagarura ko kaye cyangwa se ngo baburane ibintu bite birangira aravuga ati se ngewe ntingewe batari buze gucakira kandi twari turi ku rugamba n'abagenzi banjye aravuga ati rero ngewe ngomba kuhita munga ubutayari amaze guhunga igihugu yaserekeza mu gihugu cy'u Burundi n'ubundi ariko se ubundi ko yahungiye ubwari mu kigunda kiriya gihugu cy'u Burundi yagiye guhungiramo n'ubundi kereka najya muri Editabara naho ubundi hari kiriya gihugu yagiyemo urabizi umuperezida wabo ni inshuti isoma mbike ya Chisekedi cyangwa njye mbona ari impanga mu bijyanye n'imiyoborere ni impanga rwose bakoresha sisiteme imwe yo kuyobora urumva Chisekedi azavugira ngo mpereze uwo mugabo nako kanya ahubwo byari kuba byiza yahungira nko mu Rwanda ubwo rero ugiye kwita n'ubundi dukomeza tubanguranya utubwira ukuntu aba generali baje kuba barugashya cyangwa se ukuntu bapfuye ese byagenze bite ubundi barazwe mu buye buryo
aba ba generali ni ngo nibyi ibirindiro byari biherereye muri Kivu ya Majyaruguru mu minsi yashize nyuma yo gukubitwa rero bahungira muri Minova bageze Minova bashinga ibindi birindiro rero kuri uyu munsi batekewe ibiryo nk'ibisanzwe bagiye kubona bahungiye muri Minova bahunze imirwano nyine yari ikaze cyane bageze muri Minova nk'ubuzima busanzwe nk'ahantu hatari intambara cyane uyu munsi rero muri aka kanya mu masaha cyashize nibwo baje gusanga imirambo yabo igaramye aho ngaho bari gukeka ko ari ibagenzi babo babaroze kuko nta burwayi batatse nta kindi kibazo nta mirwano yabayeho mu generali ndetse n'abasistabe cyangwa se abamurinda n'abamwongirije basanze bagera kuri bane bakaba bamaze gupfa none ngo ninde uzarwana n'ambara yaha muri Congo generali Chikochi tambwe wari ku kibuga cy'imirwano ubu ngo bafunze arafunze n'abofisiye bagenzi be bagera ku 10 abofisiye nabo bakuru ufite petit ritoya after lieutenant colonel nabe babwi ibyo bintu ngahibaze ibaza abo bantu bose bafunze barwanaga ku kibuga cy'imirwano ubundi ubwo bazarwana no hari ku kibuga cy'imirwano nibande ni black water naba sasa ku Mayanga ariko se ibi bintu mwabantu mwe biri kwa muri Congo birasanzwe ubwo wagira ngo utabizi neza ushobora kutwumva ari nk'iryambere utwumvishe ukagira ngo no mo turasobanura filime ari umuntu utamenyereye ibintu byo muri Congo aka gakino rero kari muri Congo ntago umuntu ubuze kwagagarika ufite uburenganzira bwo kugagarika cyangwa se bwo kubirangiza ningo icisekedi cisekedi abifite mu biga ni ikintu cyemewe gusa cyoroshye ubundi nakantu gatoto aramutse abwiye abasirikare ati murekere dukeneye ibiganiro tukumvikana n'abavandimwe bacu bariya n'abanyekongo bagenzi bacu ntacyo dupfa intambara nta n'isasu wakongera kumva rivuga ariko ibi byose ubu buzima bw'abari abantu uyu mugabo ashobora no kubatinya kwemera ibi bintu kugira ngo nava ku buyobozi batazamushinja ibyaha by'intambara agafungwa nicyo kintu gituma abayobozi bo muri Afrika banga kuva ku butegetsi baba barakoze amabi menshi amarorerwa menshi ashobora kuvaho rero n'ubundi bagahita bamufunga iyo mpamvu bakomeza kugenda gigira ashyiraho uburyo bujyanye n'intambara gusa atemera ko bakoresha uburyo bw'ibiganiro nk'abantu mu manda cisekedi za mubizi cyuya ubu sarasinzira ahubwo urebye uteke ari umuntu utekerereza igihugu wasinzira n'ibi bintu biri ko nago yabasinzira gusa muri Kongo mbona muri Kongo mbona abana sinzira mbona ari ahantu byibyibuhiye ibi generali iri birubye biraho ashobora kuba asinzira ariko ashaje ubundi nabonye umunaniro niba ari umunaniro niba ari ibiki byawe bimufashe wabonye agiye kwikubita asaba abamurinda cyangwa se nje narabifuze ngo uyu nguya azaba nka Sarufa Kiri umunsi umwe muzabona nawe yinyari kubera ko ibintu bibera muri Congo uramutse uri umuyobozi hariya stress yakwica yakumara n'ukuri kwe ma yakumara rwose ubwo ngo nuko nguko ibintu byaje kuba bigenda ibaze nawe kumva ngo generali yapfuye arozwe mwabantu mwibi bintu biteye ubwoba niba muri kubyumva neza cyangwa se mumaze iminsi mukurikirana ibi bintu cyangwa se mudukurikirana umunsi ku munsi mugakurikirana ibintu biri kuri hariya mu gihugu cy'abaturanyi cya Congo abavandimwe bariyo bose nabo bamerewe nabi rwose barimo baratabaza umutwa M23 hariyo abavandimwe benshi bavuga n'uri Kinyarwanda bariyo harimo abandi benshi bagiye batandukana abo mu bwoko bw'abanyamurenge bo bamerewe nabi rwose kugeza kuri ubu hari mu bice bya Mfizi urabona ko ibintu bitifashe neza muri Kivu y'Amajyepfo ndetse nanga muri Kivu y'Amajyaruguru gusa muri Kivu y'Amajyaruguro urabona ko bafite umutabazi uri kubarengera araza gutabara vuba araza gutabara rwose bafite icyizere kirahari nubwo wenda bapfa ariko abakiriho bafite icyizere cy'uko umunsi umwe bazisanga bari mu mahoro cyabongiye gusubira mu buzima busanzwe umutwa M23 uragufata iyi masisi yose mwabantu kizagisigaye nukwataka goma kuko goma nene itsayi mubi bazahita bayifata bagiye kwizengurwa nk'uko bazengurutse ibi bice ahangaha hano muri ibi bice mujye muri Nyiragongo nk'uko ubona akanyamahoro iri muri yu barashaka ko ubundi goma nayo ijya mu nyuguti ya yu kandi urabyumva niya muri mu nyuguti ya yu iminsi yashize nabwo yigeze kuyigota irangije ifunga imihanda yose yerekezayo yihuza n'andi matere twara yizengurutse barangije inzara yarabishe bavuze indura abaturage baho kubera impuwe za M23 irongera ifungara imwe mu mihanda izagicamo abaturage cyangwa abasivili kugira bajye kwihahira ariko murumva ko ifite ijambo rinini kuri uyu mujyi wa Goma nicyo narishatse kubabwira ibiciro byari byarazamutse amakara yaguraga amadorari 10
15 yarageze ku madorari 45. Imagine ubuzima byo byonyine ishobora kuyifata itarwanye ikahicisha inzara ku buryo bahita bavuga ati aho kugira ngo abaturage bicwe n'inzara bahise banga kuyifata kirageye bashaka kuyifata babonye ko abaturage babirenganiramo yarashaka gufata uyu mujyi wa Goma itarwanye itarashinisha ashaka ko hameneka maraso muri uyu mujyi wa Goma nta musiviri bayifuza ko yapfa cyayahungabana niyo mpamvu mujya mubona itakunda no gutera iraterwa ntitera kugira ngo itaza kuba ariyo nyirabayazana y'impfuza abaturage ariko ahara muri Goma yabishatse ngo ikoreshe ntuze isasu n'ubu ngubu ijoro rimwe wabgacya wumva yahafashe ahubwo irashaka gukoresha strategy yo kuhagota yarangiza noneho ubugabo abasirikare bari imbere ntibabone yindi support yewe nabazamo bashaka kwinjiramo bakaburaho baca ku buryo bazamanika amaboko bakavuga ati muyitware ariko umuyobozi wavugaga watorokeye muri M23 nuwa ruca cyangwa se rusha ni ruca cyangwa rusha uko babisoma kose murumva ko hari muri Kongo ibintu bikomeje kugenda babona abamenye ubwenge ntabwo bakirimo kwemera kwicwa n'izi ntako n'izi intera hamwe bamaze kubona M23 imbaraga zayo ndetse n'ukuri irwanira ukuri nimwe mu mpamvu nzima yatuma joininga M23 nawe utwumva uvuga ikinyarwanda turabizi ko bahari benshi tekereza ikiri gutuma urwana na M23 n'usanga ari ubu nta mpamvu irimo ujoining Nuko koko rero ibintu bimeze uyu ngu Lieutenant General wa Fardc we yamaze kuba yitaba imana zize uburozi by'ibiryo bariye ndetse n'abagenzi be uwamurindaga ndetse n'abamwungirije bagera muri babiri ubwo urumva bose hamwe bapfuye ari bane si bane ubwo ngugo ni bagera kuri bane wa mugabo we urumva ko muri Congo ese imagine nk'umuturage umwe mu babuze aba bantu umuryango w'aba bantu urumva azongera kwiyumvamo igisirikare cy'igihugu bari kurogana bari kwicana ntabwo yishwe na M23 ngavuge ngo kuko M23 niyo mwanzi wacu imagine unyira abamafamiliye yaba abantu bitabye imana barozwe n'abagenzi babo bafatanyije ngo kurwanira igihugu urambwira ko bazongera kwiyumvamo ubuyobozi bw'iki gihugu ntabe na gato rwose ntago unose wakiyumvamo niyo mpamvu rero nabo vatayari muraza kubona abantu benshi bari buze kujoin ngaye mu 23 kubera ko bari kugenda basobanukirwa n'ukuri cyangwa se n'ukuntu iri kurwana n'impamvu irwanira ndetse n'ubugome n'ubuga bw'igisirikare cya Fardc ibaze na ubugome twari tuzi ko bamenyereweho kurya abantu kwica abantu mu buryo bukabije cyabwindenga kamere none nabo ubwabo batangiye kurogana n'abaturage babavugiraga nta uzongera kubavuganira abarundi rero ngo baje kuba bagaragara batwaye ubwato burimo imirambo n'ubundi hara mu kibaya n'ubundi ikira kibaya cyaberagamo imirwano ku munsi wejo hara muri za kimana za kanyamahoro urumva rero ko ibintu bitifashe neza ibintu byamaze kudogera cyangwa se byamaze gukomera rero hari nabandi basirikare ku munsi kuri uyu munsi none wabonye ko hasa nk'ahantu hari agahenge ubundi imirwano yashushe nk'iba gatoya mu gitondo cyakare twaje kuba tubigarukaho yita ikwama n'ubundi iminwa y'imbunda iraceceka sinzi ukuntu byaje kuba byagenda ku mpande zombi kugeza kuri ngo baracyarebana ayingwe ntago imirwano n'ubundi irongera gusubukurwa cyangwa se irongera gutangira bundi bushya ariko urabona ko ubashobora kongera gutangira ariko ikintu twabwira nuko birase zigera muri eshatu rwose zatondaga imirambo zijyana hariya igoma zayikoraga n'ubundi muri ibi bibaya bya kanyamahoro ndetse na kibumba amambiransi ariko uvuze amambiransi hari n'ubwato burimo buratunda imirambo y'abarundi cyangwa se bakunze kubyita ibiziga babajyana iwabo nyine mu Burundi mu buryo bwishe baciye mu kiyaga cya Kivu murumva ko mu Burundi bari kubahisha nyine ngo batamenya ko imiryango yabo itamenya ko abantu babo bapfiriye mu gihugu cya Congo kuko ni ibintu iyo bigeze iyo bita biteza umwuka mubi mu gihugu cy'u Burundi ariko n'ubundi abarundi bakomeje gupfa rwose hari amashusho amwe yafashwe barimo baragenda babambutsa baciye mu bwato nuko koko rero bimeze ntago ibintu byifashe neza hari mu gihugu cy'abaturanyi cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kugeza kuri ngo rero ibintu byamaze kuba bihindura isura nkuko tumaze kuba twaye babwira urumva ko rero imodoka zigera muri eshatu ziri gutunda imirambo za mbirase n'ubundi hari zizerekeza ari Goma kugira ngo zijyane n'ubundi harimo n'inkomere zakomeretse ku munsi w'ejo bari babuze n'ubundi uko baza kubacyura kubera ko kugeza ku masaha
nijoro imirwano n'ubundi hari mu bice byo muri kibaya za Kanyamahoro ku ibere ry'inkumi mu mahano za Kibumba imirwano yari gikomeje cyane umva ko ntago byari byoroshye rero kujya gutora n'ubundi imirambo uyu munsi nibwo biri bayitunda urumva ko rero byari ibintu bitoroshye cyane urumva rero n'ibyo Corvis amaze kuba yatuhereza cyangwa se amakuru amaze kuba yatubwira utubwira ko n'ubundi ari ya muri Kivu n'ubundi wabonaga ko ubwato bwaje kugaragara burimo abarundi batwaye n'ubundi bagenzi babo bari bakomeretse urumva ko ntago ari ibintu byoroshye Corvis rero ndakeka twasoreza anga kuko n'amasaya tugendanye bwa na Corvis reka ngushimire baravuga ngo n'ubundi ngararekwa ntashira twongere dusubire mu kanya gatoya n'ubundi amakuru yo abari menshi abayisukiranya hari na yandi buri atuba tutabagejejeho kubera ikibazo cy'igihe tuba dukomeje kugenda dutohoza mu kandi kanya ntibaze gucekanwa n'ubundi duhora twiteguye kubageza amakuru anytime twizere ko bakomeje no kugubwa neza aho baherereye hose icyambere na makuru nyamuneka wibuke gukanda subscribe ndetse wibuke no gutanga igitekerezo cyawe kandi wibuke no gusharinga amakuru yacu kugira ngo abagera kuri agere kuri benshi kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi reka tugushimire kandi tukubwire ati gira ibihe byiza wowe warukomeje kugenda ubara natwe imana ikomeze kuba namwe dusubira amakuru yacu ari imbere